ari mu bantu bari ku rwego rwo hejuru hano mu Rwanda bafite igikundiro ku buryo sosiyete nyinshi y'abantu batandukanye bifuzaga kuba bamera nkawe ariko kubera ko abuze kunyurwa ari kubona ko atari umusitari ahubwo akeneye kuba nk'abariya ba Dr. Dre n'abandi bose batandukanye b'abasitari kugira ngo amenyekane ku isi yose. Inyenyeri ye kuri Walk FM yo bajye kwandika inyenyeri mu ntuzi, inyenyeri ye ngo yake. Noneho inyenyeri ye niyaka ngo ku rwego rw'isi ntago satani inyenyeri yawe yatuma yaka nta kiguzi. Abasitari abenshi baganijwe gati uzabaze numvishe Aisho Speed abivuga abivuga uburyo ubuzima bwe abayeho nabi mu bantu bose babayeho nabi nyamara ahantu ari hari abantu benshi bifuza kuhagera. Kuki se yifuza gusubira aho yahoze atari yaba umusitari kandi ntiyanasubirayo ngo bikunde? Yamaze kubaka izina izi baramuzi ubwabyo ni views anasubiyeyo ubwabyo ni views. Kubera iki rero? Kugira ngo inyenyeri yawe yake Robert, narabivuze mu kiganiro cya mbere, nta muntu inyenyeri ye ijya yaka ngo igere ku rwego rwo hejuru isi y'umwuka itabigize tuza mpaka ngo bamuhere 700 kandi ari umuntu w'umuherwa ari umukire. Nge narumbiwe nari ndi gukora service ahantu noneho mugende gukora umuntu araza arankatuza ndavuga na uyu muntu mutindo ko bareka mugabanyirize ndamukorera maze kumukorera ibyo ngomba kumukorera arangije ahagurutse bitambwira tuzura muntu wari we ise nuwe ngo si wese nyiri ari ama etage akajyana ibintu byose bira mitungo yose. Niba umuntu ashobora kuba afite ibintu bingana gutyo akaba ageze ku rwego rwo kumva ko yakanura amaso ku bihumbi 2 cyangwa ku gihumbi agashaka ngo bamuhere 700 cyangwa se akaburana igiceri cy'ijana, abantu benshi bifuza kumera nkabo kambe ndenze mbe ngumye aho ngaho gato kugira ngo nabo inyenyeri zabo zake nkuko ibyo byamamare zatse. Noneho uko bifuza kumera nkabo no mu myambarire yabo no mu migendere yabo no mu mibereho yabo abo bantu bagerageza kwisanisha nkabo ku rwego icyamamare cyangwa se umusitari yishyiramo umurongo mu mutwe n'undi muntu akawushyiramo atazi n'icyatumye uwo murongo awushyira mu mutwe n'itegeko ryo kuwushyiramo aho ryavuye. Hari umusitari mubona kuri social media abantu nawe bifuza kuba bamera nkawe. Hari n'undi muntu ari we inyuma ya kamera kandi uwo nguwo ari we nyuma ya kamera niwe wanyawe kandi ubuzima bwe bw'ibanga ubushyize kuri kamera abantu bakabumenya. Nta muntu wakifuza kumera nkawe. Ari ikintu njya nkunda kubwira abantu nkababwira ngo ibintu byose abantu baba bari kuririra abantu babifite baba bitema amarira. Uzatinye ahantu abasitari bagera. Reka nizere ko umeze neza uri amahoro nshuti wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu. Ngiye gusuhuza unyitse Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda n'umuntu wese wumva ururimi ndi kuvuga. Imana amahoro igumugisha wagize neza gukora subscribe kugira ngo ujye ukurikira ibiganiro byacu ko tubyauploadinze cyangwa se tubishyizeho. Hanyuma ikindi cya kabiri reba aho hasi muri comment section harimo groupe de WhatsApp joining, ni groupe dushaka kuzajya dufatanya gukora umurimo w'Imana. Iyo tuvuze umurimo w'Imana murabizi ko ari ugusura abapfakazi n'imfubyi mu mibabaro yabo, no gusura abarwayi bafite ibibazo bakeneye gufashwa, no gusura insuhuke cyangwa se abasuhuke bakenewe gufashwa n'abandi bo mu nzu ya data kugira ngo tubagire neza. Rero nta kindi n'uwo murimo dukora. Imana iguhe umugisha. Dufite gahunda yo gusura abarwayi mu mpera z'uku kwezi. Wumva wifuza gufatanya natwe ni karibu. Ngira umugisha n'Imana rero kuri kamera kwakira mwene data mugenzi wanjye bamwita Evangeliste Ndayisenga Shafi, muramumenyereye. Nifuje ko tuganira nk'ibisanzwe, murabizi ko tugira ikiganiro cyitwa Gospel Talk, tuba tuganira byinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero tugiye kuganira ngwaye ikaze, hanyuma nawe ngiye kumuha ikaze kugira ngo iki kiganiro tubyakiremo n'umwuka wera aze kutuyobora mu kiganiro cyacu. Shafi ndakwakiriye. Murakoze kuduha ikaze. Twishimiye kuba hano, Imana ibahe umugisha. Yego. N'abadukurikiye bose ndabasuhuje. Yego, reka tubifurize amafu n'amafufu n'amafaranga nibibafubike, ineza y'Imana n'ubuntu bwayo bubatwikira aho bari, bagira amahoro ya Kristo.
abe muri bo. Hanyuma reka twinjire mu kiganiro cyacu gutya. Uyu munsi mu minsi yashize nagiye kubona mbona umugabo witwa Rocky Kimomo cyangwa se umusore yageze gutya ku rubuga rwe rwa Instagram arandika ati nagiye guhabwa umugisha n'uyu mugore w'umunyamerikakazi. Donc navuga ngo uhagarariye uhesha umugisha, donc reka nkoreshe iryo jambo ndamutsinze, uri kumva bamwita ngo niba ari Michelle, sibyo? Uhesha umugisha ibyamamare byose by'i Los Angeles n'ibyo mu isi yose. Nibajije numva nshaka ko tuganira niki kihishe inyuma yaho umuntu ashobora kuba afite ubwenge, afite umugisha, afite amahirwe, afite umutekano, afite n'amahoro, bikamutera kurenza aho ngaho akajya ku rwego rwo kuvuga ngo ngiye gushaka uburyo ki nakora ikintu nka kiriya yakoze. Ubona biterwa n'iki? Niba ari ikintu kibabaje Robert, ni uko uyu munsi ahantu ibyamamare biri cyangwa se urwego bariho, ababareba bakaba bifuza kugera muri urwo rwego no kuba baba nk'uko ibyo byamamare bibayeho muri ubwo buzima. Igitangaje ni ukuntu abantu muri rusange bifuza kubaho ubuzima nk'ubwo ibyamamare cyangwa abasitari babayeho, nyamara abo basitari n'ibyo byamamare byo nabyo bikaba bishaka gusubira mu buzima byahoranye kuva kera. Ako kantu gasobanure neza. Reka nkasubiremo. Mu by'ukuri hari ikintu twita abasitari kuri ino si yacu no mu Rwanda. Donc ni ibyamamare cyangwa se ibyamamare bimenywa na bose. Ibyamamare ni abantu cyangwa se abasitari ni abantu inyenyeri yabo iba iri kwaka cyane ku rwego rungana n'abantu babazi. Yego. Hari umusitari, hari icyamamare inyenyeri yacyo yaka, abantu bose bari mu Rwanda bakayibona. Yego. N'abandi bakeya bajya kuri YouTube bakayibona. Urumva? Hari n'ibindi byamamare cyangwa se abandi basitari inyenyeri yabo yaka, Afrika yose ikabimenya. Afrika yose ikabimenya. Hari n'ibindi byamamare n'abasitari inyenyeri yabo yaka, isi yose ikabamenya. Yego. Bitagombeye kuba uri muri icyo gisata cya sekira ukaba ubazi. Yego. Kuko inyenyeri yabo iramurika cyane ku buryo n'ubyirengagiza n'abana bawe bazaza babivuga. Nudashaka no kubyumva mu matwi yawe, nudashaka no kubyumva ugafungura radio uzabyumva. Televiziyo yawe amakuru azaba arangiye ubibone, wabishaka utabishaka. Abacuruzi ba internet nka Kanari n'ibindi bazaza kugurisha internet, nukishyira muri telefone yawe uhure nabyo. Yes. Noneho uko nguko abasitari inyenyeri zabo zimurika ndetse zakagutyo, abantu benshi bifuza kumera nkabo. Kambe ndenze mbe ngumye aho ngaho gato kugira ngo nabo inyenyeri zabo zake nk'uko ibyo byamamare zatse. Noneho uko bifuza kumera nkabo no mu myambarire yabo, no mu migendere yabo, no mu mibereho yabo, abo bantu bagerageza kwisanisha nkabo ku rwego icyamamare cyangwa se umusitari yishyiramo umurongo mu mutwe, n'undi muntu akawushyiramo atazi n'icyatumye uwo murongo awushyira mu mutwe, n'itegeko ryo kuwushyiramo aho ryavuye, ku rwego nk'umusitari cyangwa se icyamamare kishyiraho tatuwaje. Njya nzibona nkabona umuntu yishyizeho tatuwaje, nkashaka kumubaza nari ku tatuwaje isobanura iki. Kuko akenshi usanga muciye mu ijambo gato, akenshi usanga uze kubyibuka, numvishe ngo zino tatuwaje kugira ngo nyine zibe ziri connected n'umubiri nta kibazo bizigizemo nk'amakanseri n'iki, bafata ivu ry'abantu bapfuye, nizo zira inki bazikoramo muri connection yabyo. Komeza. Akenshi usanga abantu bishyiraho tatuwaje abenshi nababa batazi n'icyo zisobanuye, kubera yuko ngo icyamamare ngo cyayishyizeho nabo bakayishyiraho bagamije kwisanisha nabo. Mu by'ukuri tatuwaje mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, nta musitari nta cyamamare kishyiraho tatuwaje
hatari impamvu, kandi iyo mpamvu ikaba ikomeye ifite aho ihuriye n'ubwo buzima bw'icyo cyamamare. Hari umuntu umwe nzi, amakuru ye numvishe, yari afite ubushobozi bwo kurondora imyuka, nyine kumenya icyo utekereza, akakurondora ibyawe byose, ibyabaye n'ibizaba n'ibiki byose, gusengera abadayimoni bakirukana mu muntu. Afite ubushobozi bugiye butandukanye no gukoresha ibitangaza bigiye bitandukanye. Umwe mu bapasiteri hano mu Rwanda yagiranye amasezerano n'isi y'umwijima, isi satanike n'imyuka mibi. Noneho bamuha kondisiyo zo kugira ngo imbaraga ze kugira ngo zikore, agomba kuryamana n'abana batarengeje imyaka, bari munsi y'imyaka 18 nyine, kugira ngo imbaraga ze zikore. Abana b'isugi, b'amasugi, bakiri amasugi, batatangira gupfundura amabere. Buri ko arushaho kugenda aryamana nabo, kandi niba aryamanye n'umwana umwe akamutera inda cyangwa se ntayimutere, akamwangiriza ubusugi, ntago agomba kuzamusubiraho, azahita ahindura ajye no ku bandi. Gutyo nibwo imbaraga zigenda zikora mu buryo buri satanike. Satani afite ukuntu yabitsemo imbaraga muri icyo kintu. Ubundi cyaha cy'ubusambanyi n'icy'ubutinganyi gikorerwamo isi. Noneho kubikamo imbaraga muri icyo kintu agamije gusenya umuryango nyarwanda cyangwa se umuryango w'abantu ku isi yose, kuko si bikorwa mu Rwanda, ni ku isi yose. Kuko n'uyu munsi hari umugabo umwe uri gushinjwa ibintu byo gukora ikintu cy'ikirwa, akazana abana bato. Noneho uyu mugabo, abantu bakomeye benshi bo ku isi yose, amazina yabo ari kugenda agaragara ko bagiye gusambana kuri icyo kirwa. Kandi ayo mazina yabo bakomeye bari bafite abagore, bari basanzwe bafite n'ubushobozi bwo kuba bajya kujya no mu ndaya mu gihe irari ryabishe, ariko bakajya kureba twatwana. Kubera iki se bajya kureba twatwana? Ushobora gusanga ari impamvu y'umwuka itumye bajya kujya gusambana n'utwo twana, kuko hari ibanga Satani n'abadayimoni bahishe mu kuryamana n'abana batoya. Rero ikintu nshaka kuvuga uwo muntu, impamvu nari muzanye, nuko ibitangaza yakoreshwaga bigiye bitandukanye. Hari sinye cyangwa 3 Satani cyangwa se abadayimoni bari barayimuteye munsi y'ikirenge. Uzumva umuntu afite tatuwaje nko ku gitsina, ku mukondo, buretse maze ngume ku gitsina. Ku gitsina niba afiteho tatuwaje ku gitsina, niyambara imyenda hari ubwo abantu bazayibona. None kukiriho, kandi abantu ubundi abantu bambara kenshi la majorite kugira ngo abantu babone ko bambaye neza, ari nk'imitako. Vuza akantu keza go kurimba, gutaka, umuntu akambara amasaro, umuntu akambara iki kugira ngo amashenete, kugira ngo abyereke abantu. Noneho umuntu afashe tatuwaje ayishyize ahantu ku myanya runaka y'ibanga, aho nta wundi muntu wari wese uzapfa kuyibona. Ayishyizeho, bayimushyizeho iramuriye, ntabwo ayishyizeho gutya gusa. Uwo muntu nawe yari afite tatuwaje munsi y'ikirenge, ahantu azajya akandagira yigendaho. Iyo ucunze neza ubundi imbaraga zituma tugenda, Robert, muri biology barabizi, zituruka ahanini hano hafi y'amano hasi, kuri adukandagira. Hari ugizemo ikibazo no kugenda ntiwapfa kubishobora, kuko kukandagira imbaraga zikuzamura niho ziva. Yes. Noneho tatuwaje rero, sinzi impamvu ndi gutinda kuri tatuwaje, ariko turashaka kwinjira neza turebe ngo ese kuki umuntu aba ari umusitari ariko agashaka kugira ngo abe umusitari kurushaho, kandi mu by'ukuri yari umusitari. Ndetse ubuzima uyu munsi byamamare bibayeho cyangwa abasitari bifuza kuba basubira muri bwa buzima bahozemo batari baba basitari. Abenshi baganijwe gati, uzabaze numvishe Aisho Speed abivuga, abivuga uburyo ubuzima bwe abayeho nabi mu bantu bose babayeho nabi. Nyamara ahantu ari hari abantu benshi bifuza kwagera. Kuki se yifuza gusubira aho yahoze atari yaba umusitari? Kandi ntiyanasubirayo ngo bikunde. Yamaze kubaka izina, izi baramuzi, ubwabyo ni views anasubiyeyo. Ubwabyo ni views. Kubera iki rero?
kugira ngo inyenyeri yawe yake Robert. Narabivuze mu kiganiro cya mbere, nta muntu inyenyeri ye ijya yaka ngo igere ku rwego rwo hejuru isi y'umwuka itabigizemo uruhare, yaba isi y'umwijima cyangwa se isi yo mu buryo bw'umwuka ku ruhande rw'Imana. Rero abenshi mu basitari mu byamamare inyenyeri yabo yakanguwe ndetse yatswa n'imbaraga z'umwijima. Kandi iyo Satani n'abadayimoni bakije inyenyeri yawe, hari kondisiyo nawe baguha, hari ibintu runaka bagusaba gukora kandi biruhanyije. Dufite abasirayi queen, ntekereza ko no mu Rwanda bahari, no muri Amerika barahari, Kenya barahari, ku isi yose barahari. Uzi ikiguzi cyo kugira ngo umuntu abe sirayi queen Roba? Uzi ikiguzi cyo kugira ngo Cristiano aguhamagare uri sirayi queen iri nko mu Rwanda cyangwa n'ahandi hose ngo ngashake ko muryamana? Uzi ikiguzi cyo kugira ngo Diamond akubone yifuze ko murarana yaje i Kigali? Uzi ikiguzi cyabyo? Uzi kugira ngo inyenyeri yawe yake mu bakobwa bari mu Rwanda bose, umusitari wo muri Amerika Davido cyangwa n'undi wari wese muri Nigeria cyangwa se muri Amerika naza mu Rwanda abona inyenyeri yawe izindi ntazibone? Uzi ikiguzi bisaba? Benshi hari ibyo Satani abasaba ko bamukorera, hari n'ibyo na Satani nawe abemera kugira gute kubakorera, kugira ngo inyenyeri yabo igere gute yake. Kandi ibintu kenshi Satani asaba kugira ngo abakorere bamukorera ni ibintu bya kinyamaswa, bya kinyamaswa gute, nko kuba yagutegeka kujya gusambana n'imbwa, nko kuba wagenda ukirirwa wiri gukomba ibintu by'abazungu cyangwa iki, imyanda yabo, amaziranoki yabo. Ibyo bintu si ibintu stupid, ariko kubera ko umuntu azi icyo ashaka, bamubwiye ko ari naho ibanga riri kugira ngo inyenyeri ye yake, akemera kwitesha agaciro no gutesha agaciro ubuzima bwe no kugurisha ubugingo bwe kugira ngo inyenyeri ye ngo yake. Ikibabaje rero ni iki Robert? Benshi iyo bageze muri ubwo busitari n'ubwo bwamamare, kubera yuko Satani iyo umugurishijeho ubugingo bwawe, biba bivuze ngo we agiye kuguha ubundi buzima ugomba kubamo bunyuranye n'ubwo bari kuzabamo ugifite ubugingo bwawe. Ugifite ubugingo bwawe wari ufite amahitamo yo gukora ikibi cyangwa se icyiza, ariko igihe rero ubugurishije uba ufite amahitamo yonyine yo kuba imbata ya Satani, ukagendera munsi y'ukuboko kwe, ukagendera mu kibi, mu kinyoma. Ni hahandi usanga umuntu abayeho ubuzima bubiri. Hari umusitari mubona kuri social media abantu nawe bifuza kuba bamera nkawe, hari n'undi muntu ari we nyuma ya kamera, kandi uwo nguwo ari we nyuma ya kamera niwe wanyawe, kandi ubuzima bwe bw'ibanga ubushyize kuri kamera abantu bakabumenya. Nta muntu wakifuza kumera nkawe. Ari ikintu njya nkunda kubwira abantu, nkababwira ngo ibintu byose abantu baba bari kuririra, abantu babifite baba babitamo amarira. Uzatinye ahantu abasitari bagera, bose bahuriye ku kintu kivuga ngo ubwamamare bwangizeho ingaruka. Reka duhere kuri Muyango hano mu Rwanda. Ubwe yaratangaje ngo aricuza impamvu yabaye umusitari. Mu by'ukuri ahantu Muyango ari ntago abantu benshi bifuza kuba bahari bariyo ari abakobwa benshi, ariko yaricujije impamvu yabaye umusitari. Uya nose mu minsi yashize sinabonye ikiganiro mbonye yakoze, bivuze ngo kimwe mu bintu byambabaje ni ukumenyekana. Yes, umudamu nkuru nziza urawe i Burundi byaravuze ngo ikintu kimwe kimbangamira mu buzima ni uko nafite uburenganzira bwo kujya guhaha nk'abandi bagore mu isoko. Si ibyo gusa, ibyo utwo ni utuntu dutoya duciriritse. Kimwe mu bintu biba ku bantu bakorana na Satani, bagiranye amasezerano n'isi y'umwijima, nuko badashobora kuryama ngo basinzire. Ushobora guhita wibaza ndise gute batasinzira bari muri hoteli nziza, gute batasinzira bafite imodoka nziza, gute batasinzira bari inkoko n'ifi n'ifiriti mu mibyizi, gute batasinzira bambaye imyenda bakajya kwa detrena akabahereza imyenda yo mu butare n'ahandi hatandukanye, gute batasinzira. Umuntu ashobora guhita avuga ati ibintu uri kuvuga urinjije ntabwo uzi ibyo uri kuvuga.
ariko abantu bamenye iki ngo iyo satani mugiranye amasezerano mukagirana imikoranire ya hafi, ikintu cya mbere agukorera abakozi be cyangwa se abadayimoni be baba bakuri hafi ku rwego rwo hejuru. Niyo ugiye kuryama ukabumba amaso ugasinzira, uba winjiye mu busabane bwawe n'isi y'umwuka y'umwijima, ku buryo aho gusinzira ngo uryame neza usinzire urote neza, ahubwo uraryama ukabona ibidayimoni biraje, noneho byamara kuza ugahita ukanguka. nigeze kuganiriza umuntu umwe kuri bano bajene banywa urumogi nka babiri, barambwira ngo buri impamvu banywa urumogi ngo rufunga inzira yo kuvugana n'Imana, yo kurota. Nyine rutuma isi y'umwijima, kubera ko ibizi ko umuntu wese wiyohoye mu rumogi azarimbuka, irabihorera kuza kwa kuganira nawe ikabihorera. Abantu benshi ntabwo bajya batekereza impamvu ushobora kuza ngo habaye iseka rusange kandi ukabona niryo ryamamazwa kurusha ibindi bintu byose. Ni uburyo bw'abantu baba bashobora kujya kwirambika ku buriri, akirambika amahoro agahita abura, akaba ati rero kanjya gushaka haba bansetsa nicare bagisekereze rero sinabigenza ati. Abenshi niyo mpamvu barara mu tubari n'utubyiniro badufunga bakimuka bakajya gukora utundi. Ni iyi mpamvu ibitera. Abantu rero bagomba kumenya ko ikintu cya mbere n'ubutunzi budasanzwe ikiremwa muntu gikeneye, yego, yaba mu gihe cyashize, igihe turimo n'igihe kizaza, ni ikintu bita kunyurwa. Yego. Niba umukire wa mbere, umukire wa mbere ni Doroba na Bezos, ubu niwe nabonye ugezweho. Elon Musk kuba ati nicuza icyatumye mba umukire kuko amafaranga atatuma mba umukire. Urumva ko nawe yabivuze. Uwo mukire wa mbere iyo urebye amasaha aryama ni make, ushobora gusanga nta n'amasaha ataryama. Noneho ushobora guhita wibaza kuki afite amafaranga angana kuri miliyari 800 yarya biraho hafi aho. Ayo mamiliyari y'amadolari akaba ataryama ngo asinzire, kandi nubwo yanaryama akajya akabyuka ayarya, akongera akaryama akabyuka akayarya, ntago ayo mafaranga yashira. Noneho wibaza impamvu akomeza gukora cyane ntabone n'umwanya wo kuruhuka. Igisubizo kiba ari iki ngo nubwo mubona atunze menshi, ariko ni umutindi, ni umukene wo kubabarirwa, ni umutindi, ni umukene wo kubabarirwa. Ubukene cyangwa se ubukire abantu tubirebera mu bifatika, nyamara umuntu ashobora kuba afite ibifatika ariko ku mutima ari umutindi, ari umukene. Uzi ko umuntu aba afite inganda akajya kugura ikintu kigura wenda 1000, agakatuza mpaka ngo bamuhere 700, kandi ari umuntu w'umuherwe, ari umukire. Njye narumbiwe, nari ndi gukora serivisi ahantu, noneho mu gihe ndi gukora umuntu araza arankatuza, ndavuga na uyu muntu mutindi wo kubabarwa reka mugabanyirize. Ndamukorera, maze kumukorera ibyo ngomba kumukorera, arangije ahagurutse ahita ambwira tuzura muntu wari we, ese ni wowe? Ngo si wese nyiri ari ama etage akajyana ibintu byose, bya mitungo yose. Niba umuntu ashobora kuba afite ibintu bingana gutyo, akaba ageze ku rwego rwo kumva ko yakanura amaso ku 200 cyangwa ku 1000, agashaka ngo bamuhere 700 cyangwa se akaburana igiceri cy'ijana, uhita ubona ko amafaranga afite, ubutunzi afite, yego, ntago ari byo bishobora kuba byamugira umukire. Umukire ni ku mutima. Mu byayishobora avuga ngo nubwo utunzi, nubwo uvuga ngo uri umukire, ariko uri umutindi wo kubabarirwa. Imana ikurebye ibona uri umutindi wo kubabarirwa. Iyo Bibiliya rero ivuze cyangwa Imana ikavuga ko umuntu ari umukire, ibivuze iki? Ibirebye mu mitima y'abantu ikabonamo bafite kunyurwa. Kandi niwagira umutima unyuzwe udafite Kristo, kuko Kristo iyo tumaze kumwakira aduhindukira amahoro, aduhindukira kunyurwa, ahaza ibyifuzo byacu, tukaririmba indirimbo ivuga ngo Yesu ni umaza wenyine. Imana ishimwe cyane. Rero iki kintu cyo kunyurwa, Robert, yaba hari isoko, hari iduka babigicuruzamo, amafaranga cyaba kigura ntiwayabona, kubera yuko
kunyurwa, abantu benshi babuze kunyurwa kandi bari no mu rusengero. Umuvugabutumwa ntago anyuzwe no kuvuga ubutumwa, akeneye no gukora ibitangaza ngo abantu bamukomere amashyi. Ukora ibitangaza akenewe nuko banamuramya, kubera yuko ibyo akoreshwa ari ibintu bikomeye cyane, bakwiriye kumupfukamira bakamwita dadi. Gute nkora ibitangaza nkaba nafite icyubahiro kingana n'icya apotre runaka? Uwo muntu nawe ikibazo afite ni ikihe? Ni ukunyurwa ntako afite. Apotre runaka naka bati kuki ndi kuri uru rwego ntameze nk'abo muri Nigeria? Abo muri Nigeria bati kuki tutameze nk'abo muri Amerika? Umuntu araho ngaho yuzuza rero n'abantu baruzuye, barapfukiranye n'inshishi baruzuye, urumva, ariko aravuga ngo arashaka kumera nka Odepo, ngagira umujyi, ngagira indege zingana kuriya, atekereza biriya bintu. Kubera iki? Ntago anyuzwe. Paul yaravuze ngo ubwo dufite ibyo kurya n'imyambaro biduhagije, mureke tunyurwe nabyo. Umuntu uramubwira ati se, agatanga ubuhamya, najyaga nambara ubusa. Urishuwa ko wambaraga ubusa? Wambaraga ubusa ukajya mu muhanda ukabunuza? Sijye kubeshya. Kuri kubeshya abantu mu buhamya bwawe uri gutanga. Wigeze wambara ubusa ngo tukubona uri mu muhanda wambaye ubusa? Ese ko umuntu wambaye ubusa aba ari umusazi? Bigeze bakwita umusazi wakuyemo imyenda yose? Kwa muganga ufite zo gusara ngo kuko ngo yari afite imyenda 5 ngo yambaraga ubusa, ngo ishaje, ngo ubwo ngo yambaraga ubusa. Icyo ni ikinyoma Satani atwereka ko nta myambaro dufite. Umuntu akavuga ngo ni umukene. Kubera iki uvuga ko uri umukene? Ngo nta mafaranga mfite. Ese koko nta mafaranga ufite? None si ugiye guhaha uhahisha iki? Si amafaranga? Iyo ugiye mu modoka nk'uko tuba i Kigali uhabute nta mafaranga. Inzu yishyura iki? Si amafaranga? Minerivare y'abantu yishyura iki? Si amafaranga? Amatike akujyana ku rusengero, amatike akujyana kuri moto no yose, si amafaranga? Umuntu rero agatinyuka akavuga ngo ndi umutindi, ndi umukene, Mana wanyimye amafaranga. Ese koko nta mafaranga ufite? Cyangwa nuko udafite kunyurwa? Umuntu akavuga ngo ngewe Imana sinzi ibyayo kubera uko yanyimye inzu. Ese koko kurara muri rigori? Koko Imana yakwimye inzu? Ese ubundi rero Robert, umuntu wese uri ku isi, katuvuge mu Rwanda, umuntu wese uri mu Rwanda arakodesha, nta muntu ufite inzu ye. Oya n'ubutaka ni. Reka mbisobanure. Yego. Ngewe mupangayo nishyuye amafaranga ku kwezi. Nawe nyiri inzu hari ubukode bw'imyaka iyo nzu yawe ufite, uzabumara niburangira uzabisubiza nyirabyo. Oya, n'ubu ngubu tuwe clear abantu bafite amazu, niba ufite inzu 5 hari amafaranga ugomba kudepoza muri leta y'umusoro w'ayo manexi ukodesha. Yes. Sibyo? Kabiri ugahita utanga amafaranga y'iki? Icyangombwa cy'ubutaka. Yes. Sibyo? Icyo ni icya kabiri. Uri kumva? Rero buri muntu wese abakodesha, ahubwo twige kunyurwa. Twige kunyurwa. Nibyo. Umuntu aravuga ngo Mana, ngo ntago meze nk'abandi, ni wamaye imodoka. Yego. Ese koko iyo uvuye i Kigali ukajya nk'imuhanga cyangwa ukajya mu Ruhango ugenda n'amaguru? Ese si imodoka ugenda nayo? None se twashimye Imana ko wagiye na Vewiti, n'uwagiye na tagisi, n'uwagiye na moto, bose bagera iyo bajya. Ikintu tubura ni ukunyurwa. Ese kuvuga ngo nturya inkoko nk'abandi, wowe wariye ibijumba n'ibishyimbo, intungamubiri nizakujeho kurenza wa wundi wariye n'inkoko akarya n'ifiriti, bikazamutera no guhagarara k'umutima kubera umuvuduko w'amaraso cyangwa ibiki, na za diabete n'ibindi n'imibyibuho. Ubu se urimo uragayira Imana yuko itaguhaye ibiryo bituma urwara diabete? Urimo uragayira Imana kuko itaguhaye ibiryo bituma urwara umutima? Nicyo kintu uri gushinja Imana ko yakurinze? Abantu twige kunyurwa. Ubu tuvugana uwo Roki wambazaga ari mu bantu bari ku rwego rwo hejuru hano mu Rwanda bafite igikundiro, ku buryo sosiyete nyinshi y'abantu batandukanye bifuzaga kuba bamera nkawe. Ariko kubera ko abuze kunyurwa, ari kubona ko atari umusitari, ahubwo akeneye kuba nk'abariya ba Dr. Dre n'abandi bose batandukanye b'abasitari, kugira ngo amenyekane ku isi yose. Inyenyeri ye kuri Walk FM yo bajye kwandika inyenyeri mu ntuzi, inyenyeri ye ngo yake. Noneho inyenyeri ye niyaka ngo ku rwego rw'isi, ntago Satani inyenyeri yawe yatuma yaka nta kiguzi.
kandi icyo kiguzi uha Satani gituma wicuza impamvu wabaye umusitari kuruta uko waba umusitari Imana ariyo ikumenyekanishije. yego iyo Imana ikumenyekanishije iguha n'amahoro, uraryama ugasinzira, urambara ukaberwa, iguha igikundiro cyayo. yego icyo kintu uri kucyumva. ibyo bintu rero byose ariko abantu mureke mu by'ukuri umuntu udafite kunyurwa asenga Imana imuhe kunyurwa. Shafi reka ngushimire. Murakoze cyane. Shimire n'abantu bose bari badukurikiye. Ikiganiro cyiza uduhaye. Bajye muri commentaire batwandikire naho butaha. Banyarukire kuri Bibiliya na Korowani bakore subscribe. Shalom shalom. Shalom shalom.